ndagusuje neza kandi nguhaye ikaze. Ngewe nitwa Prince Robert, umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Sindi jyenyine, ndi kumwe na Evangeliste Masengesho, Ibuye Rizima TV. Muzite muvandimwe. Amahoro ndashimira Umwami Yesu. Yego. Mu biriho byose uri gushima. Dushyira imbere y'Imana hanyuma twinjire mu kiganiro cyacu. Turagushimira Imana yaremye ijuru n'isi mu izina ry'umwana wawe ukunda Yesu Kristo. Tugushimiye imbabazi utugiriye kugira ngo tuganire n'abera. Nubwo hari n'abandi bazadutega amatwi ariko badakeneye kumva ibyo tuvuga. Turagushimiye kandi tuguhaye ikaze kugira ngo uyobore, ntaba ari twe, ntaba ari njye, ntaba ari Robert, ahubwo izina ryawe aba ari ryo. Uzatume abantu bumvira, kuko agaciro ko kumva no kumvira. Ngaho irukana ibitavuga Imana na kirogoya zose mu izina rya Yesu, maze ibyo ushaka ko tugaburira abana bawe ari byo utubuzamo mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amen. Umugabo w'Imana witwa Dawidi yaranditse ijambo ryiza, aravuga ngo nari umusore none dore ndashaje. Ngo ariko muri urwo rugendo rwanjye rwose sinigeze mbona umuntu w'Imana yaretswe cyangwa se ngo urubyaro rwe rugere gute rusabirize. Uyu munsi ndashaka ko tuganira, hari intambara ab'itorero barimo byitwa gukenesha. Ubukene buva ku badayimoni, sibyo? Sinzi nawe niba bibaho, ubwo niyo mpamvu nshaka ko tuganira. Ubukene buterwa n'abadayimoni. Ese umuntu burimo yabuvamo ate? Naho tugiye kuganira gospel talk yacu uyu munsi. Guhaye ikaze ngo twinjirane mu kiganiro. Yesu aguha umugisha, kanse nkusubiza nahuranije. Ubukene buturuka ku badayimoni nemera ko bubaho. Kandi uburyo umuntu yabuvamo yabanza kureba gusenya abo badayimoni banyura babuzana. Yarangiza kuhasenya ubwo bukene bwagenda. Ariko mu by'ukuri ubwo wari ukomojeho bw'abanyamadini cyangwa se bw'abantu bitwa ko basenga, iyo urebye usanga ahanini abadayimoni bazanwa n'ababasengesha bakababashyiramo, barangiza kububashyiramo rero ubwo bukabahindukira nyine ubukene. Ububata bwo gukena ni ukwica no kwiba no kurimbura. Ubwo rero iyo umuntu akuzaniye Satani akayigushyirira iwawe ukayakira, nubwo yaba yayisize amavuta cyangwa yaba yayambitse ikanzu y'umweru, ariko ntabwo yirengagiza akazi kayo ko kwica, kwiba no kurimbura. Au contraire, hari noneho n'abasenga by'ukuri, abo basengera nabo bazibazanira. Kuko umugabo w'Imana Dawidi ubu niwe ndiho yanditse andi magambo akomeye, aravuga ngo Mana ushimwe ko abanzi banjye batavugirije impundu kunesha. Mu banzi tugira harimo twebwe ubwacu, igihe twibera abanzi, hakaba abadukikije, hakaba na Satani n'abambari be b'abadayimoni. Kuko na Paul yanditse none dukira n'abafite inyama n'amaraso. Ndashaka ko tubihuza noneho. Uyu muntu wazaniwe dayimoni, nubwo zahamagawe ati muze mwambaye iby'umweru, nubwo yasizwe amavuta nk'uko wari ubivuze, nubwo hari indimi zavuzwe, ariko uyu muntu abadayimoni b'ubutindi akaba yarabushyizwemo n'uri kumusengera, yabwirwa n'iki koko icyo gicaniro cy'imyuka mibi kiri ku buzima bwe? Icyo cyo ndamanza nse nkusubira inyuma gato. Ndashaka kubwira abera ubutunzi Imana yabushyize mu byiciro bitatu bikomeye. Icya mbere yaravuze ngo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi. Iyo uvutse mu rugo rukize nawe urakira, ntabwo usengera ibyifuzo by'ibiryo, nta byifuzo by'amazu n'amamodoka n'imyenda. Iyo uvutse mu rugo rukize ibyo biba byakemutse. Ubundi umuntu wese uba ku isi mu buryo rusange Imana yashyize mu buzima bwe ko agomba gutungishwa n'ababyeyi be. Iki ni icya mbere, ko ubutunzi cyangwa ubukire bugomba kuba ari umurage mugenda muragana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ubwo turi kugenda gakeya, ubwo na Satani arabizi ko icyo kintu Imana yagishyize mu bantu. Ubwo na Satani ashobora gufata abantu be nawe akabashyiramo generation na chronology y'ubutunzi, kubamuha ibitambo n'abamuramyi. Uko niko kuri. Yego. Noneho
hanyuma icya kabiri ntatinze, icya kabiri Imana yaravuze ati wowe nuvuka ukabona iwanyu nta kintu baguhaye, uzige gututubikana. Gututubikana ko mu maso hawe azaguha ifunguro, azaguhesha umugati. yego. Rero hari ibintu abantu bita abadayimoni atari n'abadayimoni. Yaravutse iwabo bakaba nta batunzi bafite, Iwabo nta kintu bamuhaye, akanga no gututubikana. akanga no gututubikana, kandi yarangiza akavuga ati ngewe abadayimoni baranjengereje, inyatsi zarandembeje, izo nyatsi zakwatse iki? Wigeze iki? Aha. Wari ufite Ubundi byagenze biti aho ngaho nyatsi uvuga ko ufite zaje ziti, zaje ziti, zavuye hehe? Ese koko zirahari? Wari ufite utuntu waragerageje urarunda uranyagwa. Turagiye wenda kuvuga ati nabonye inyatsi, nabonye abadayimoni barangenjeje. Nimba ntabyo rero bari kuvuga ngo ni abadayimoni, ahubwo banza ushakishe ahawe. Icya gatatu ndaza kubigarukiraho rimwe. Yego. Imana, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubukire n'icyubahiro ni ingororano z'abubaha Uwiteka, bakagendera imbere ye baciye bugufi kandi batunganye. Yego. Iyo rero ushakishirije muri izo ngingo za mbere zose ugaheba, Yego. ukabona iwanyu wapi, Ukajya muri ya yindi ngo nzahira imirimo y'amaboko yanyu, yego, bikanga. bikanga. Mboneho mbwira n'abapagani mujya mumbuza gukora akazi, Yego. mbiyame ngewe ntawe mvuka. Bisubire ngo bishinge, Bishinge kandi ibintu byo gututubikana bireke. Yego. Robert Imana izabigenza gutya. Nyamara Roba Imana, ijambo ry'Imana avuga ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza. Kubera iki? bazahirwa, Bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Urumva? Kugubwa neza k'umukiranutsi bituruka mu mirimo y'amaboko. Ni umunezero w'umusaruro w'ibyo yakoze, atibye, adahuguje, yashyize imbaraga, yoroye, yahinze, yakanitse, Uwiteka akamuheramo iki? Umugisha. Niyo mpamvu mbere yo kurema umuntu Imana yaremye Edeni, ishyiramo ibiti. Ikimara kumurema yaramubwiye ngo iyi ngobyi uyihingire, izi mbuto uzikorere, utagira ngo uzajya uzirira. Hari abantu batekereza ko ibyo guhinga byaje kubera ko umuntu acumuye. Oya. Na kera nese inzoka yashutse Eva, Adamu yagiye guhinga, gukora inshingano ze kuva na kera na kare. Imana ntabwo ikorana n'abantu, ntabwo Imana ifitanye ikibazo n'abakozi, ahubwo igiye ifitanye ikibazo n'abanebwe, n'abantu badakora. Abanebwe yarabandikiye aravuga ngo udakora ntakarye. Ibyo ngibyo niko bimeze. Oya, ijambo ry'Imana bavuga ngo mwigire no ku bimonyo. Yego, yego. Bizi gukora saving, bikamenya imvura izagwa, bikibikira ibiryo mu gihe cyo gugotwa. Yego. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ahubwo ubwo twageze ku kindi cyiciro, turi gutekereza ngo uyu muntu uri gutekereza abadayimoni wabyishyizemo, uri kwirwa ku musozi akubita abadayimoni, kandi rimwe na rimwe wenda basize mu rugo we cyangwa batwaye mu mutwe, akajya gukubita abo mu gashyamba. Abo badayimoni bari mu ishyamba, abo badayimoni bari muri ubwo buvumo, abo badayimoni nimba bashobora kuba bari mu rugo we iwe cyangwa bari muri we imbere abagendana, kuko abadayimoni bashobora gutura mu buturo bw'ibyaremwe biri iwawe, mu mbeba usize mu rugo, mu njangwe wataye iwawe, uri kumva, cyangwa bagatura mu mubiri wawe, kuko bafite ubuturo bwo gutura mu mibiri y'abantu. Ni ukuvuga ngo rero ukivuka ukabona ko iwanyu nta kintu bafite, icyakora aho abadayimoni babiziramo, iwanyu ushobora kuvuka nta kintu iwanyu bafite bitewe n'abadayimoni. Abadayimoni nabo bareba ibizaba, bashobora kureba bakavuga ati Robert nidutuma avukira mu rugo rukize, na buriya bwenge n'umwete afite wo kuzakorera Imana ntituzamukira, none reka duhutaze utuntu iwabo twose bari bafite, twandurure dukureho. Robert basi azajya abona akanya gato ko gukorera Imana, avuye gututubikana, aze yarushye, iyo Mana ye yikorera amasaha 2, tube tugabanyije uko yari kuzabikuriramo, akajya yikorera full time. Ibyo nabyo barabikora cyane. Babyumvise? Aho ngaho ushobora kuba waravutse iwanyu ntacyo bafite, ariko bitewe n'abo badayimoni baje muri ubwo buryo. Icya kabiri, hari igihe abadayimoni, umuntu bamushumuriza abadayimoni, yajya gututubikana akajya yubaka basenya. Babyumvise?
ariko nongere mbwira abantu mu buzima bw'abadayimoni burya bajya baza mu buzima bwawe nta muntu bakwahuye, byanze bikunze bahabwa karibu, bahabwa karibu mu babafite bakabaguhereza nawe ukakira, cyangwa se nawe ukabihera karibu. ubundi abadayimoni bariho pe, ahantu hose baba bahari, ariko ntibahura nawe ngo bakubahuke. Reka ubudahangarwa Imana yaduhaye, ubudahangarwa Imana yahaye umuntu uwo ari we wese bitanamusaba ko asenga. Rwose abadayimoni ntibemerewe kuza ngo bakwinjiremo utabahaye karibu, cyangwa umuntu atababwira ati mugende mwinjire hariya. Wowe rero nimba warabahaye karibu barinjiye, niba harabonetse umuntu bakwahura, nabwo nyine baraje basanga wowe bari baje kurwanya, nta mbaraga wifitiye, nta kikurinda, nta myugariro, iwawe urangaje, barinjira bakora ibyabazanye, ari byo kwica, kwiba no kurimbura, aricyo cyatumye bakwiba n'ibyo wari ugenewe. ukabona tegereje kurimbuka, tegereje no kurimbuka, waribwe kandi uzanarimbuka. umuntu wakeneshejwe n'abadayimoni azanarimbuka, kubera yuko nyine bagufiteho ubu butware ubwo ari bwo bwose. Bazakwica unarimbuke, n'ibintu bitatu bidasigana. Ni ukuvuga ngo rero uyu muntu wenda ukiri kugerageza yubaka basenya kuko bibaho, ubanza urebe ikintu cya mbere, aba banyagwa kubera iki baturana nanjye? Ikibazo ni njye. Nubona ikibazo atari wowe, wongera utekereza uvuga uti ariko ninde unyahura aba badayimoni, ubundi baturuka ibi bitero ngabwaho biba bivuye hehe? nihe nafunguye umuyoboro wabo gituma mpora nubaka bisenya, kuko hari igihe umuntu ashakwana n'umuntu w'umugore we cyangwa umugabo we, uwo mugabo uri kumva akaba ari umuyoboro abadayimoni banyuramo. Hari igihe umuntu atirimuka akakujyana kwa pasiteri wawe, pasiteri akaba ari inuza, ari tineri cyangwa ari itiyo bazana, uko muhuye avuga ati bari bagabanuye. Umuntu yanabakwirukanamo mu gitondo bakagaruka. Nawe tekereza nimba uhuye nka pasiteri akakubwira ati ni ugusenga iminsi 40, mu minsi 40 mugiye kumara ku rusengero, mu minsi 40 yose azazana igiseke atereka imbere yawe, avuga ati buri munsi uko muzajya muzajya mutura, uwo munsi ntimwahinze, uwo munsi ntimwagiye mu kazi kanyu, ni iminsi y'amasengesho, ariko buri gihe muratura. Ese ubwo muri gutura ibyavuye hehe? Donc système économique yangiritse, aho hajemo dayimoni z'ubujiji. Izo ni dayimoni z'ubujiji zikurimo. Wowe pastor aragushutse, umugabo wawe niwe ukora wenyine, wiriwe ku rusengero iminsi 7, havuyeho haje 40, buri munsi uratura, ujya kugabanya kuyo wagiye guhahisha, ugahita ujya usagura ituro naho gushyira pasiteri, urarangije. Iyo minsi yose ubwo umaze gutura uravuze uti nsoje amasengesho, amina, imirimo yanjye yashimwe n'Uwiteka, Uwiteka yayishimye. Ariko se ko yashimye yawe, uwo Uwiteka wawe wakoreye, iyo yawe yashimye wakoreye pasiteri, iyawe iri hehe? Yego, iyawe iri hehe? Ko nta mpfubyi wafashije, ko nta mupfakazi wafashije, ko nta mukene wo muri mwe wafashije, ko nta musuhuke wafashije, ko nta wasuye mu nzu y'imbohe, pasiteri wayahaye. We yashinze hoteli wenda n'urugero i Rubavu, ishinzwe kwinjiza abatinganyi kugira ngo bamuhe izindi agenda zo kugira ngo cyakita abatwe tusubirira. Umurimo wawe ni iyi, urahirwa n'imirimo y'amaboko yawe. Nubwo kasa n'akagiye bita Ezebeli yapanze amasengesho, arabateye amasengesho, ikintu umusaruro nshaka nuko nimuyasoza umwuka w'ubugoryi uzabinjiramo mukabiba imaraduruwa. Abasivi iyo tuvuze sivi uzicyaha icyo seribo vide bugashinza na koti yatunze Imana n'umwami kasenga mwiyiriza ubusa kandi zabura ayo masengesho. Abo hari abantu basenga amasengesho y'ubugoryi, aya nazana dayimoni z'ubutinya. Nyine ubugoryi bukwinjiramo, bene ayo masengesho iyo Ezebeli aba yapaye, iyo bayasoje ubugoryi n'akandi gake bari. Ariko ngo na Bujumbura na Kigali na Kampala ngo zifite Ezebeli, basengesha ibintu by'ubugoryi, na Dar es Salaam arahari.
ahantu hose baba bahari ishyanga ryose rigira Yezebeli kabisa diporoyinze ahantu hose nyine bakujyana bakakuvomamo iby'umwuka bakaguhereza amafaranga ukajya uririmba amafaranga ariko iby'Imana bitandukana. noneho reka tutaza kwinjira aho hantu ngo dute na ba bandi kuko uyu munsi bo ndabashaka buriya ukuntu nganiza bati ibi birareba ariko uyu munsi na ba bandi ndabashaka. hari umuntu koko Masenge wicaye karande z'ubutindi n'ubukene zikamufata, icyo agerageje gukora cyose kikamera nko kuvomera mu rutete. wenda n'urugero ni umumama ni umudiyasipora, ni umupapa ni umudiyasipora, yarabyutse mu gitondo abona intyoza nka Robert, intyoza nka Masengesho, nanze kuvuga abandi, baje baramupfaparitse bati ni ubutumwa bwiza uri kubwiriza, ariko bari kumukonekita. uri kumva dayimoni zina hari kuba ati mujye kuzaniza amadolari muyazane, ati burizi ko amafaranga ahamagara ndi baragutwaye. guhera uwo munsi ukimara gufasha uwo muntu bacometsemo, wenda baguhamagaye mu giterane nguze wambaye umukara n'umweru. nimba abo badayimoni bakuriho ubanza ureba aho baturutse, kubera ko umuntu ubwe yihindukira dayimoni akihindukira inyatsi, yarangiza kubera bwa bugoryi y'amasengesho yo kwinjizwa mu ubugoryi bayasenze ubugoryi bukamwinjira, amatiyo yose akajya asukamo bigenda akamara duru akayego, yarangiza akihindukira umuzimu akajya gushakira imizimu mu ishyamba, kandi nawe ubwe ari umuzimu. ibyo bintu niyo mpamvu uba ugomba kumanza gushakisha ukavuga utari ko njyewe ubwanjye mu binzengurutse ikibazo mfite ni ikihe. kanguka wowe ufite iyo mizigo. ikintu cya mbere, dayimoni w'inzara yicwa n'ibiryo, dayimoni w'inyatsi yicwa no gukora no gusenga. iyo usenze Imana ikuzanira ubwenge, ariko ikibazo urasengana nande. hari igihe rero uvuga ngo ngiye kwikamufura nsenge, ukajya gusengana n'umuntu noneho nimba wari ufite ubugoryi buri kuri 7% agahita gucomeka 14 ukabikuze muri 21 akahora akubwira ngo ariko muzi ukuntu ngo narasenze ngo nta kuntu ntagize. ikibazo wasenganye nawe yaravuze ko abantu basenga ntibazagaruka gusengera kuri uyu musozi, bazajya bamusengera mu mwuka no mu kuri, kuko data nawe ubwe ashaka ko bene abo aribo bamusenga. uwo amasengesho yose usenga wihuza n'amavuta ya Yesu, ujya kuri ya misozi irindwi ugiye kubohoza, utanga ibitabo kandi byararangije garanti, ukora ibyo byose nibyo wirirwamo. Imana ubwayo ntuyizi, kandi abadayimoni barakwatatse. ese ubundi uzabohoka gute ko n'amasengesho yawe arakuzanira abandi ari ibizi, ayongera kugupakira aho kugira ngo upakurure ukongera ugapakira, kandi ngo wari uri kugorohereza ntabwo bizakora. ariko nagira ngo mbwire abantu b'inzirakarengane bashyizweho icyaha, ibiganza byabo birarogwa mu buryo nabo batazi, ubuzima bwabo bwiza kiza kiratongererwa, avuga ati uyu muryango ntuzagire icyo ugeraho, ntuzagira akamodoka, ntuzagira uwiga ngo asoze kwiga, ibintu bizabakurikirane ku myaka ibiri bajye bapfa. nta kindi nababwira, uwanditse ibyakozwe n'intumwa 4:12 yaravuze ngo hari izina gusa ijuru ryahawe abantu bakwiriye gukirizwamo usibye izina rya Yesu. ni byiza ko uyu muntu atekereza neza, agashyira ubwenge bwe ku gihe, agatandukana n'abandi bantu bamugose, akajya kure y'induru, akabanza akajya kure y'induru z'abarasana, agasenga Imana w'ubwe ku giti cye, akayibwira ati Imana dore umuruho wanjye, akayiganiriza neza nkuramo ubugoryi bari kumwe, akavuga ati Imana dore umuruho wanjye. harimo uwaturutse mu bugoryi yinjijwemo n'amateka n'ibihe naho nanyuze, hari ibya karande byankurikiranye, hari abazima babi bagiye bampakira, ariko ubu nje gupakura, unje gukora icyo bita psychobi. yego rwose nje kuderetinga cyane, rwose nje gusiba ibintu byose bisibye, nje guforumata. ikibazo abantu bashakira Imana mu kajagari, kandi Imana ntabwo iba mu kajagari, ntibibaho. n'ibya 50 naravuze ngo muze mwembi ahantu wumva ko iguhamagaye wenyine
twihererane aho hantu uza haba hari ahantu hatari abantu kandi impamvu ugomba kuza dore imiruho n'urusaku dore ubutini rurakurembeje dore n'urusaku n'induru y'uko byanze ukora bikanga birakurembeje va kwa pasiteri va kwa poteriso jya kwa profete vaho va kwa evangeliste va mu kajagari va mu bujiji ubonye twose twakabaye tugufasha kujya gutungura inzara ukajya kwisukisha aho kujya kugura igishoro ukadukoramo urayigishawa ukadukoramo bafodeyi ya pasiteri va mu kajagari banduke muri ako kajagari n'urusaku ufite va muri ibyo bintu byo kwishyiraho ngo umukozi w'Imana wamubona ari gukora ibingibi bavuga iki va muri ibyo va kwa sotera ubundi umuntu mwita dadute uzise bagutomeka mu bindi bintu banza utandukanye n'ibyo ako kavuyo n'akajagari vamo banza wige ariko si ibyo ni muri Yesu n'ibyo gusenga n'ibyo muba mu byarya ntihererane na so izi ni indyarya papa wanjye izi ni indyarya mama wanjye urukumva mugende mujya hiherereye mubwire Imana ati Imana turashaka ko dukora umata dore icyo ngerageje gukora nakuye umugabo witwa Yabesi uzi amakuru ye yabwiye Imana ati dore ndapfuye ndagagaye ndashize ahera ku izina aravuga ku izina banyise Yabesi bisobanura kubera yuko mama yanjyaniye mu mubabaro n'umuruho ubu nanjye ni izina ry'umuruho buriya ni uko Yabesi atatanze ubuhamya bunini buriya nyina ashobora kuba yarajya kuyahingira nyina ashobora kuba yarakobokeraga ibivuzo aravuga ati ariko Mana katuganire ngemba buriya Yabesi yari ari ahantu ari kumwe n'Uwiteka ngize amahirwe ndakumenya namenye amakuru yawe aya profete nyashyize ku ruhande ayo potere yambwiye ndayaretse ndaforomasi ngize amahirwe yego kandi Yabesi ari ahantu hatari abantu kure y'induru yonyine agiye yego namenye ko ikibazo hari ahantu wari warashyize ubutunzi wumve ko Yabesi yari yarasobanukiwe izo nzira eshatu aho umuntu akirira arambwira ati mbere wari warabigize byaranze byari kuri ba mama ntabwo usanga bakobokera ibiguri bahingira ibijumba sinzi uko byagenze ariko nyine ntabwo byabaye byiza kugeza ubwo banyuze n'izina naryo rirankurikirana urumva kandi bantu mudukurikiye kuba mama wa Yabesi yarabyaye Yabesi nta cyaha mama wa Yabesi yakoze na Yabesi kuba yaravukiye kwa mama wa Yabesi nawe nta cyaha yakoze ahubwo icyaha wakoze ni ubujiji wapakiye muri ako gaserimo kawe wakoze iki umaze kumenya amateka y'iwacu wakoze iki umaze kumenya izina ryawe rigugenda rigutesha agaciro aho ugiye hose wabikoze byagenze bite ibyo ni byo rero ugomba kwitaho Yabesi aravuga ati ubundi rero ubu ndaje icyo cya mbere ugureho ayo mateka y'iwacu kuko nzi kuri Imana ishobora byose none rero Uwiteka ubwo ushobora byose banditsemo ayo mateka y'iwacu ubanza ukureho uwo muruho w'iwacu ugure izo karande n'izo nyatsi n'aba badayimoni wo kuvukira mu miruho nanjye bakanyita nyiramiruho ibyo bintu banza ubimpanagure ngo nta muntu uhirwa w'iwacu ngo nta muntu wiga ngo nta muntu ukora ubukwe ngo nta muntu ushaka ngo nta muntu uzagira ahangaha ntabwo abera bo mu isi bagenewe kubaho bababazwa cyokoza twebwe abizera dufite ubushobozi bwo kumenya niba hari agashoti kosi turi gukora tuba tubizi hari igihe Imana idushyira mu gashoti kosi Imana ishobora kukakunyuzamo ariko ntabwo ari forever bwo buzima ntabwo ari ibyo bintu Imana igomba kukurikirana ntabwo ariko Imana yabiteganyije yego Yabesi rero abwira Yesu ati ikindi kintu nakubwira naje kubona ibyo bintu byambayeho byarafundanije imbago zanjye ubu reba zirafundanye njya kwinyagambura bikanga reka nabara nkabara muko abandi najya guhinga
ndatera intambwe ikagwa mu kw'abandi ibintu byose biranga ndi mu mfundanwa nta muntu ngira unyitaho ntati mbega mu mfundanwa ni ahantu utagira kirengera none rero Mana ndagusaba ikintu gikomeye nyagurira imbago kandi nurangiza kuzagura undinde amakuba n'ibyago ibimbabazi haleluya namara kubibona ku wa mbere ku wa kabiri ngatajya kurwara za kanseri haleluya Imana ishimwe ko ibyo bintu bindinde numara kwagura ko uvuga umunezero ibyishimo no kuvuga neza mu byo umpaye mu yandi magambo y'ubwenge y'uburyo abantu bitwara mu migisha iki kindi kirimbuye benshi abantu bagira mu migisha bakabura ubwenge na mbese aravuga ati ndindi ibyago n'amakuba kandi niba ari ibyago bya mbere bibiyo ntugusubira mu kigongo wari usigaye buri muntu yamaze gutsinda satani akongera kujya kuyihamagara ngizana imubwe ka karindwi none igafunga bavuga gukena hari noneho uratinda hari muri mwe mu makosa Mana yifuza kumanuka ndahita bigeza winabigenda gute kwana mba numva ngo dukora mu matwi tukamasa neza umuntu agashira akayonga akajya yumva ikigetera mu mubiri kwana tw'udufilisitiya kase dufite intoki zaretora tumuhobo wabo kazi ngo twogosha ngo tugashima mu matwi wabo baheye imekongera kumanuka Imana ari mutumbagize imugejeje ku rwego asuzugura abadayimoni akabareba mu mitwe none atagiye gutekereza tuwasubirayo hari ahantu hasi hano bakajya kuwushima mu matwi kumva ukuntu bimera nanjye nkagenda nkajya muri by'imikino y'imirengwe n'ingeni zikomeye nkajya nicara imbere nkareba ko nanjye bazampamagara abandi bakire bakabona ko nagezeho abantu bari ko nanjye naribonye ubu ngubu bizagenda gute Imana nayo ikakureba ufite iyi sakari ushobora kuzayikenera kandi njyewe abo nzamuye mbashaka ko baguma hejuru reka nyirekereho kuko burya Imana yahaye umuntu amahitamo ye rero mbwira abantu Yabesi amaze gusenga Bibiliya avuga ngo Imana imuha icyo yayisabye ikintu cya mbere abantu ntibamenye Imana by'ukuri atari Imana ya Apostle atari Imana ya Bishop atari Imana yo hanze aha ngaho ujya wumva igenda yaciye ibintu hano hanze ya Mana yari ikigiri guca ibintu huha abantu bikubita hasi zana igitambo ngo k'ibihumbi magana ngahe ngo basiga amavuta mu mikondo ngo no mu bitugu ngo bavuga ibisekuruza ngo mwandike ibisekuruza bingahe ngo by'iwanyu ntabwo ari iyo Imana basanga ahantu hatari abantu bakayibwiza ukuri kuri mu mutima wabo bakayigira inshuti hari ukuntu buriya niba hari ikintu Imana ikunda ni ukwibwira ati izi nzara uri kuzireba niwe wazireba ubu bworo bw'ikirenge uri kubureba niwe waburemye kageza ku musatsi kayibwira ati mva rero nkubwira uranzi kandi uranzika wowe unsobanukiye ngirira neza ntumishe mu maso hawe undi bari kubigisha agaforomiye ntumishe mu maso hawe undebanire umutima w'imbabazi nasomye ijambo rya buriya iyo uribitse ku mutima ntabwo Imana ishobora mbese njyara ukuntu umuntu asenga bati ndabizi neza waduhaye amakuru tubwira ko abamarayika bagize imiyaga turi gutugira imiriro ndatwika ndasenya ndakongwa imyuka mibi yose niba ari wapakiwemo n'aba igireke na ba zedi bagusambaye kuramo vuga ati ba zedi bangenderamo birukanye iwanjye yerera umunsi uzi ko Imana ikibagiza ikakubegeza naho mwaryamanye ku buryo utanabibuka utazi ikakuramo ikakweza neza ikakweza hari forumire abantu bafashe yo gufata Imana nk'umukozi wabo yego agahura n'Imana yibwira ati kora ibi Genza gutya, kora ibi. bigenda gutya yeye bamwe bakagimera nka Simoni w'umukonikoni bakavuga ati nimba ari n'igitambo cya magana ngahe ndagifite ariko kora Mana shamva sharoba yizana yibwira Yibwira dore inkorere. ituro ry'iki
hari n'abandi bazi guprofita ubwo bujiji, ntabwo ati ituro rya magana rya miliyoni n'igice Imana irahita ibirangiza ukagenda ukarizana rya magana inani senga igice irabikozeho kimwe cya kabiri. iyo nayo ni iyindi nyatsi uri kwikururira utazi. abantu bagiye bakururirwa n'izi nyatsi yongere bivuge kuko birababaje. abo bantu mwise ngo babakunda gusinyatsi n'abadayimoni kandi nibo nyatsi zanyu. Yego, kuko iyo ushatse gusana ibirenge ugiye biranga agaruka yikanga, ugomba guhinga umuhingira, ugomba gukora umukorera, gukora bihindukayo niyo ushutse uramwishyuye biranga atari Kristo mumukuyeho ahita gukonekita na mwene wabo kandi arishyira hamwe, wowe ukagira ngo hari aho uvuye hari aho ugiye kumva uhungiye imvura. ubwo nyine ni mu muduha n'ubundi umutwe kanya urameneka. ni ukuvuga ngo rero umuntu icyo namubwira rwose abantu barunyatsi ikagufata peka kuze ibyo ukozeho byose bigakomera ibintu bigashya ariko abo bantu baruzi izo nyatsi zo muri ubwo buryo bakeya ntabwo ari bo benshi. abenshi ni abibereye inyatsi. nimba rero wararuzwe inyatsi bayikuroze bakoresheje amagambo bagutongera, ariko nawe niba uzi Kristo neza ukaba umuzi by'ukuri, gerageza ushake ubusabane n'Imana. nurangiza kububona uyibwirukireho Mana. imbago zanjye hari abantu baje barazegeranya imihati barayimura siniyagambura nta mbere nta nyuma. icya kabiri amateka yanjye bayagira mabi cyane barahanduza, ariko ngeze amahirwe menyana nawe uri umugabo w'Imana, uri umunyembaraga, wambwiye ko abakwinjira batazakorwa n'isoni, umukiranutsi ntazamwara, umukiranutsi urubyaro rwe ntiruzasingiza. none rero Yesu kura ibi bintu byose, imbago zanjye zaguye, izina ryanjye rihindure, ndemera amateka mashya, bigaragare ko nageze muri wowe byanyacyo. ubivuge wizeye, ubikore wizeye Kristo Yesu arabikora, kuko ntabwo ajya abura ukuntu abigenza. nimba rero ari wowe wihindukiye inyatsi ubwawe, abantu bihindukira inyatsi bafati mu buryo bumwe n'ubundi. hari abantu bihindukiye inyatsi kubwo kutumvira Imana, sibyo? hari abantu bahawe ibintu kondisiyo y'icyo bagomba kubikoresha, ariko bibageze mu ntoki banga gukora kondisiyo. Imana irababwira mu mitima yabo, ariko banga kumvira Imana, bumvira kamere zabo. hari n'abasabye Imana bayiha kondisiyo ko bazabyikorera. Mana uzamfashe n'umfasha nzajya ngira neza abanawe. bamaze kubibona baratuza. aho ngaho rero ibindi bintu bijyanira mu mirengo yabo uko bishakiye. abo ngabo nabo bihindukiye inyatsi ku buryo bumwe n'ubundi. niba ari umugisha w'Imana, nagira ngo mubwire ko nudakora iby'Imana ishaka uwo mugisha uragenda. nk'uko abantu bazi ko iyo utanze ibitambo kwa Satani akaguha ubutunzi, ubwo butunzi buraza, ariko iyo uhagaritse ibyo bitambo ubwo butunzi buragenda. ni nako no mu Mana, iyo usenze Imana ikaguha umugisha, uba usengeye uhize imihigo, Imana ikaguha uwo mugisha wayo. warangiza za kondisiyo ntuzubahirize ukava mu Mana, ibyo bintu biragenda. nongere mbwira abantu ko umuntu muzabona yari ari kuvuga ngo ni umukozi w'Imana, agakuramo ubutunzi akagira aho agera, akava mu bintu by'Imana agakomezanya bwa butunzi. mujye mumenya ko ari bamwe Yohana yavuze ngo n'ubundi ntibari abacu, kuko uwo muntu n'ubundi yari muri uwo murimo anyanganya. burya yabikuye mu buriganya, ntabwo yabikuye mu kiganza cy'Uwiteka. icya kabiri, umuntu muzabona yari afite ubutunzi yakuye kwa Satani, yari ari mu isi mbega yibereye mu isi hariya, yaza gukizwa ibyo bintu akarigumana. nawe muzamenye ko burya na kera na kare ni Imana yamuheraga imigisha hariya, ntabwo bya bintu byakuye kwa Satani. kuko Imana ntijya yubakira kuri fondasiyo ya Satani, irayisenya rwose. niba waratanze ibitambo ukagira ibyo ubona, uba ubizi ko umunsi uzaza muri Kristo azasenya ibyo byose by'amaraso y'abantu wamennye, yubaka ibye, akubaka mushya, ku buryo ibyo uzaba ufite
bizajya bigutera gushima Imana bikagutera kuyihimbaza. Uko nguko ni koko. Rero wowe uri muri witwa kuri muri Kristo, abantu berega benshi Robert dukwiriye kubivugisha ukuri, babwiwe Yesu utari we. Amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ariko Uwiteka amukiza muri ibyo byose. Udashobora kujya guhura n'ubukene, simvuga ko udashobora kurwara, simvuga ko udashobora kurwaza, ariko nagira ngo nkubwire ngo umwana w'Imana ntabwo ari karimana, ntabwo ari igihoraho, ntabwo twavuga ngo ni igikorwa rusange cy'abantu bakorera Imana, ahubwo wowe ubwawe nimba bikuriho bikaba byarakugumyeho, ushobora kuba ufite amakuru. Imana ikaba yarakubwira ati wowe iki kizakuguma no kubera impamvu uzuranyeho n'Imana. Ariko icyo tuzi ku Mana neza uko abakorera Imana, naho wababara uyu munsi igiti kigatemwa n'imizi ikanyura mu butaka, ariko hari umunsi kizumva amazi kikongera kigashibuka. Igihe cyawe kizagera, uhumure, ukomere, usenge, ukoreshe umwete, ntusuzugure akazi, ujye usengera ibiganza byawe, usengera akazi ugiye gukora. Babandi bavuga ngo umugisha, ngo ugiye gusengera umugisha ntabwo bawusengera. Amadini yarabafasha batereka ngo ukuntu zo kwiga bavuga ngo cakira, ngo akira, ahubwo uko bakubwira ngo cakira baba bagucakiza inyatsi nyinshi, baba bagucakiza n'utwo wari ufite tukagenda. Rero ni abantu ntibave muri ibyo bintu, aho kugira ngo ujye kwirwura ngo Mana mpereze, Mana mpereze, Mana mpereze, ahubwo shaka ibyo bitanu ugenda utangire ukore, ujye ubwira Imana utari ko hari ibintu rese kiba kubera imirimo y'amaboko yabo. Nimba uzi ko umukiranutsi, Imana izaguha umugisha n'imirimo mu byo wowe wakoze. Bwira Imana ahubwo uti Mana, buri umuntu uri gusenga abwira Imana ati Mana kuki utampiye, n'umuntu uri gusenga abwira Imana uti Mana nagerageje none byanze. Abo bantu babiri baratandukanye. Aho kubwira Imana ngo nta mafaranga aba mu isi, ntayo mu ijuru, nta mafaranga aba y'abantu babimenye, amafaranga aba mu isi. Niyo mpamvu n'ushatse gukorera amafaranga akora ibyo mu isi nyine ibyo Imana yamuhayeho ubutware, ahubwo wowe ugasaba Imana umugisha w'Imana muri ibyo ukora. Ukora iki? Ukurinda ba bazima babi, ukurinda ba bazimu bari baje kugusenyera no kukwangiriza. Nicyo gituma dusaba umugisha mu byo dukora. Ariko ubundi amafaranga aba mu isi. Iyo Imana ishaka kuduha amafaranga iduhuza n'abayafite, ikaduhuza n'akazi, ikatwemerera. Mwese ninde wigeze ko Imana ijya ibwira abantu, nagiye ndeba abantu bagasenga imyaka myinshi, none Imana ikakubwira iti nzagutabara. Wazajya kumva umuntu avuga ati Imana yambwiye imyaka 10 ko izantabara, ariko igiye kuntabara natangiye ncuruza agata. Ukibaza iyo myaka 10 yose ako gataro ntabwo wakabona, icyo utagacuruje na kera. Icyo Imana igukoreye ni iki? Igukinguriye amarembo, igukinguriye ivanyemo ubujiji mu mutwe, kuvanyemo ubujiji. Ahubwo abantu bakunda gutinda kuvamo ubujiji, kandi Imana ntabwo ikorana n'abantu batari gukora mu bitekerezo. Imana ntabwo ikora n'injiji. Mubimenye ugatekereza ibyawe neza. Abandi ugasanga ngo ngiye ngo ndi umukozi w'Imana, ngo ubwo se wambona ngo nkora biriya ngo yavuga gutya. Uri kubyumva? Ugasanga asuzugura akazi Imana ari bumuheremo umugisha, ahubwo akajya yirwa ku musozi gusengera umugisha, yirwa mu mashyamba, yirwa hehe. Ntabwo ari gutya Imana itanga iki? Umugisha. Abandi bafite imigisha y'abandi nabo nibayitange. Hari abantu Imana igomba gutabara ikoresheje twebwe n'abandi. Abafite imigisha yacu bayigiye, natwe abo dufite imigisha tuyibahe, kubera ko mu bantu niko bimera. Ubu nazi wawe ukampa akazi, n'undi yaza nanjye nkamuha akazi, ubwo njye nkaba mbonye umugisha iwawe, n'uwo akaba abonye umugisha iwanjye. Ubwo rero umuntu wese ahagarare ahagombye guhagarara. Ubu nabarega dukoreye ikiganiro tubahesheje umugisha. Ubu tubahesheje umugisha. Ukwizera kuzanwa no kumva. Nibumva ibi bakabyizera, bakabikura mu kwizera, bakabishyira muri puratike, mu bikorwa, birabahindukira imbaraga. Kandi iyi myuka mibi iratsindwa mu izina rya Yesu. Kandi ikindi cya kabiri, n'igihugu tukira umumaro. Reka nshimire abantu bose bari badukurikiye. Nshimire nawe ikiganiro cyiza uduhaye. Niba hari ikindi uzakurenzaho? Oya rwose nta kindi, reka dusoze. Ubwo nibashaka kumva hari ibindi bafite by'ibibazo bazakwandikira muri komantere tuzagihereza. Mwakoze kubana natwe, reka tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom, naho utaha. Ciao.